Okay, none se mira ni uno vita tú. Bata la magiri, changu chigare, upana sata. Ntabwo kubaho imana ngo burane n'izo ntabwo kubaho imana ngo bure ikintu nyine nkuko imana ari nziza igomba no kubaho neza bijya mu bavuga yuko roho nzima itura mu mubiri mizima hanyuma siko nduzi uri kuri chati kuri chati mpaye ntibireba umusaza nyine tu Yesu Kristo uwo ni nde muri gucata urimo gucata na grace umuntu ufite akantu uwo ari we wese aramurya nanjye w'umuguriye akantu turarana ijoro ryose Grace ndamuzi ahubwo gute umuzi bingana gutya ibi byose nibyo muri gusa ibuka ibuka cyane Kristo ibuka turi kumwe cyagihe agiye kujya mu cyaro nari nzi ko ari kuri hariya birangirira gusa nta kindi aba yamani ura ni ji yanjye biraho ngaho tu ndumva naraka ndumva naraka gute se ni gute ufata Grace ukaba muri kumutereka cyamani uzi kuri idaje burya nishari wabaze urafuza ngo ndi idaje windakaza windakaza Grace uriya buri gitondo buri sasita buri mugoroba niko murongora ari kumwe na sheri wa ari kumwe no ndi musheri wiwe birango bisanzwe uriya umuntu ufite akantu ari we wese aramurya nanjye wo muguriye akantu turarana ijoro ryose ibyo uvuga nibyo cyangwa urimo kubeshya uriya ni umustari ahubwo ni gute utabizi umuntu w'icuti yanjye tumaranye igihe kinini kingana kuri aho mbega inkuru iciye umugongo nakiciye ninde none si ubwo ngubwo Grace nta rukundo ni umuntu uri aho ngaho ukeneye ifege uramuhereza ukeneye mitsingi mutsingi niyo tuzi na henikeni arabikunda cyane none wowe ngo wagiye gushora umugereka ariko mana urahari cyangwa ntabwo ngaragaza nishimiye kuba ugeze mu rugo niko si mu nzira wabonye yemeza ute shana abonye neza tu abaye amahoro wagikwira imihanda yacu abaye myiza Nyanda se kwimbira ngo nigenze ute ko nama doka ngira ngendenda n'amaguru ariko. Iyo ariko ari kwe kwishimira nuko no mu cyara cyacu habaye heza. Arahindutse dandi mbona harabaye heza. Urugo se ho wahabwa. Ewa no nabonye gusigaye zani ndazi ifite ubwenge zikwibutsa gusasa gukora amasuku ibintu nk'ibyo byose. Oye ntabwo ari ndaye. Mwana wanjye nakubwiye ko njyewe n'abandi mu bakore. Ibyo by'indaya ntabwo ikigera aho ngaho noneho ibi ntabwo wakubaho imana ngo burane n'izo ntabwo wakubaho imana ngo bure ikintu nyine nkuko imana ari nziza igomba no kubaho neza bijya mu bavuga yuko roho nzima itura mu mubiri mizima naho umuntu atuye rero hagomba kuba ari hazima ari heza kuburyo abantu bavuga yuko umuntu gupfa ameze ku isura ari nako naho ari aba hameze Nane se imara niziga ko burano ikakoropa igasasa cyangwa bimeze ute ariko mwana wanjye ikintu cyitwa imana cyarakwihishe kandi ubu bavuga kuri satani wo ntacyo wavuga ese satani mupiki
Tanese ni iki kizagira. Ibuka ukuntu hano hari hameze nkiba muri nkiba kwa Satani. Ntabwo ugiye. Okay, nanese mbira nk'ibintu bitatu. Mbatara mabwire cyangwa ikigare upfa na Satani. Icya mbere. Satani yatandukanyije nawe. Icya kabiri Satani yatandukanyije na nyoko. Icya gatatu Satani yarangiza imbwa ku buryo umuntu wese andeba akambura ndi imbwa nyine. Ese niwe ugiye kubibona? Oke nawe ndumva yarabaye mugabo nyera nka sengisanga nk'uwo akantu nyine. Kuki? Uretse na sengisanga. Ndetse n'ibiki n'ibindi birenze aho biba bifite ariko hari igihe wari kuyansanga cyagiye sinyabona yabaga yakuye natangiye kumbura mu mujyi wa Kigali yaba nyine tu ntabwo agira icyaka umuziki ibintu nk'ibyo si ubu nkangaha nari nabona n'ijana wawe ariko se ubu mbwira nko mu mujyi wa Kigali ni nk'ibikikumbuyemo ibiki hari igihe abakipi bamumagara ati ewana ngo ino nyine ukubiterenge nyine wigire mu muziki turakwishyura kuko ibyo ari byo bigushimisha gukina filime komedi ibintu nk'ibyo nese uba ngari n'icumi ndabona ndakumbuye rwose nkubona abaye muhanzi mfite indirimbo zanjye ebyiri umva imwe nabuze amahoro nyiyereka nabuze amahoro nyiyereka kugusanga urabona nk'umusigaye njya mu mavideo akanyishyura amafaranga njya kurinda ibintu nk'ibyo nese ubanga natora ikipapa mbwira nawe nyine dore nk'indirimbo nakozemo urabona atari nziza uri umukunzi w'ibihe byose urwo mukunda ntiruzashira nacura urwo ngukunda ntirugabanuka nacura isezerano no kuzibanira ahose rero bampa amafaranga hano amafaranga nagiye nyakurahe kankubwire sitori rero y'ibintu nkumbuye ubu ngubu rero kankutere sitori y'ibintu nkumbuye mbe abajama dusohokane nkumbuye ibintu nyine byo kugera mu muziki tu dade uzi wikendi n'uburyo nizarenge musaza nawe igihe niwe yakifuza gutaha kankubwire wowe mpamvu bitakuryoye wabikoze kera nta terambere ririho ubu ngubu ni uburyohe umutambi utanguwe yumvise